Kaze kuri Daniela Scrochet ndabasuje mwese aho dukonyeje ku bantu nshimira abakomeza gukora subscribe yego abakora ku like abanyandikira mwese ndabashimiye uyu munsi rero tugiye kubaha agatabo ku mwana no kuvuga ngo umwana kibizuri hejuru y'imyaka ibiri ni ukuvuga ngo twaboshye uturukije aha ngaha tukazamuka kuvuga ngo twaboshye tuzana batambitse gutya tugenda tuzamuka tuboha imirongo 49 tugeze hano gutya dushyiraho iki gice cy'intoboro ibipesu kuko tuzashyiramo ibipesu ubwo rero birangiye dushyiraho ino mishumi uko ari ine imbere ni ibiri n'inyuma ni ibiri ubundi duteraho n'ibipesu anakuntu rero bimeze ubwo na za ntoboro zacu anakuntu bimeze tuzajya dufunga gutya. Nuvuga ngo aka gatapu gakora biroroshye nta mategeko arimo cyangwa se ibindi bintu byinshi anakuntu bimeze yaba ku mukuru yaba ku mwana mu kuboha rectangle ubundi uga impera zombi ukazihuza ugashyiraho intoboro ugashyiraho n'ibipesu ubundi ukaringaniza hejuru ku mushumi wa mbere uzajya ufungisha uwa kabiri utya uzajya ufunga ukuntu bimeze ukuntu naka ukazajya akajya mu rutugu ubwo ni ahangaha ni kimwe uzajya ufunga ahangaha hejuru yaba ku mukuru yaba no ku mwana ubwo misiri nizo zitandukana gusa ariko uko bikora ni kimwe yego ubwo rero kuba aka gatopu nibyo tugiye kurebera hamwe ubwo rero ntimucikwe ubwo rero mu gutangira kuboha turi gukenera ibikoresho bigiye bitandukanye turakenera urudodo runini turakoresha urunguru runini ntabwo turi bukenere ikurushi turakoresha 4 mm ntabwo bimeze ahantu ukuntu imeze turakenera umukasire noneho turakenera n'urushinge kwa rushinge dukoresha turimo gusoza noneho ikindi turakenera ibipesu urabona ukuntu bimeze ukagenda ukareba ibipesu urakoresha uko ubishaka ushobora guhitamo umweru ushobora guhitamo n'umukara urabona ukuntu bimeze ubwo niba uhisemo umweru turakoresha n'urudodo rwo kuza guteraho urabona ukuntu bimeze cyangwa niba uhisemo umukara wakoresha urunguru ubwo rero turaza gukenera n'aka gashinge gatoya ko guteresha ibipesu ubwo twebwe rero turaza gukoresha ibipesu by'umweru ubwo rero turi gukenera urudodo rw'umweru n'urushinge nibwo turi bukoreshe nakuntu bimeze ikindi kandi ushobora gukenera na metero ushobora nayo kuyikenera kugira ngo tuze kuyikoresha ubwo rero reka dutangire tubohe yego mu gutangira rero agatopu kacu icyo turakora ni uko turatangira tuboha shini 45 uraza gutya nuko bimeze kuri pfundo mara kuri pfundo uraboha shini 45 rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi shini rero 45 zirarangiye urabona ukuntu zimeze bitewe rero n'urudodo umuntu aba ari gukoresha ushobora kuba ufite urudodo runini ushobora kuba ufite rutoya tugiye gupima ariko tutagakweduye turebe uko bingana urabona ko ari inshi 9.5 kuri santimetero 24 no gutya turageza noneho nawe bitewe n'urudodo uri gukoresha yaba utoya cyangwa runini upime santimetero 24 cyangwa inshi 9.5 ubwo turahita dukora ngira shene imwe hano ariko ituza hano kabiri turaba dukoresha igice cy'inyabutatu gutya bite gucishamo muri twose wongere uze gutya ducishamo twose dutatu zihano ducishamo hano rero tugeze ku musozo umurongo wa mbere urabona ukuntu bimeze ubwo umurongo wa mbere
twabonye ko ari inshi cyenda n'igice utaga kuyiduye ubwo kuba umurongo ukurikira ujya ubashije n'imwe uhindukire hano hareke zanakurikiyeho kandi ukabera ku kano ku ruhande kuri kamwe urageza gutya ukomeze utuntu tubiri uze kuri ako ku ruhande tugeze ku musozi w'umurongo wa kabiri wibuka ko naka ku ruhande gutya ku ruhande ugomba kukabohera utakibagiwe no ku murongo wa kabiri umeze uko dukoze umurongo wa kabiri rero niko turakora n'indi ni ukubashije n'imwe ugahindukira hano gahari kukaza nakurikiyeho ubundi ugakomeza uboha bisanzwe turakora ibingibi mpaka tugejeje ku murongo wa 49 niyo mirongo dukeneye turakomeza ibingibi turagaruka tugeze ku murongo wa 49 aha rero turi kugana ku musozo wo kuboha igice cyacu cya mbere uvuga ngo twabonye ko turi bubohe 49 49 turayisoje ukuntu bimeze ubwo ni ugutuka ahangaha hano hejuru aba ari rimwe ubwo ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda makumyabiri rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda mirongo itatu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda mirongo ine rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda urabona ukuntu rero bimeze ubwo ngubwo tukiri hano icyo tugiye gukora hano kiri hano icyo urakora ugiye kuboha sheni imwe uhindukire tugiye kuba noneho inyabubiri muri buri mwenge urageze noneho ucishe muri twombi bikuza gutya hano gutya munsi ya twombi tugiye kuba ino nyabubiri kino gice cy'inyabubiri n'ubundi murongo noneho duhite dushyira aho turatera ibipesu aka kanya uba ugomba kukabohera noneho mugira ngo wongere ubohe sheni imwe uhindukire tugiye gutangirira hano naho ubohe inyabubiri uyu ni umurongo wa kabiri kuboha inyabubiri uyu murongo wa kabiri rero urarangiye gushyiraho inyabubiri ubwo ni umurongo noneho tugiye gushyiraho igice cyo aho tuzadufungira ipesi urabona hano hambere noneho we ni aha kabiri noneho tugiye kubaha sheni imwe sheni ebyiri simbuka aha utuzamuha gatatu urabona ukuntu hameze ushobora kureba ipesi ufite ukaba wareba ko kizajya gicamo urabona ukuntu bimeze kizajya gicamo gukora bigenza rero tugiye urana hano ni ahambere tugiye kuboha rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi nimara kuboha karindwi ucisha mashini ebyiri simbuka aha uze hano hagatatu wabohe inyabubiri wongere ubohe rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi wongere ubohe sheni ebyiri simbuka aha uze hano hagatatu
nuyorera nawe yorere tuzaha ariho uhera ongere ubohe rimwe kabiri gatatu kane tanu gatandatu karindwi urabona ukuntu bimeze ongere ucishemo cumi n'ebyiri usimbuka rimwe kabiri uze hano hano hareke hano hareke tuze aha ngaha noneho aha ngaha hanyuma ukuntu babigenza uraboha rimwe kabiri gatatu kane gatanu noneho urabona utu tubiri aka n'aka tugomba kutubohera ubwo hano uboshye gatanu uhita ucishamo sheni naho ebyiri usimbuke rimwe kabiri gatatu hano ha gatatu uhabohere noneho ubohe utuntu tubiri twa nyuma urabona ko aha ngaha ntabwo hajemo imyanya irindwi hagati y'aha n'ahandi urabona aha ni ahambere duhereye hano aha ni ahambere aha ni aha kabiri hano ni aha gatatu hano ni aha kane noneho urabona ko hano hajemo umwanya mutoya ariko nta kibazo ngo icyo urakora rero tugiye guha umurongo wa kane n'undi ugiye uhita usimbuka ukaza hano gutya mo hano ugiye kuba hano ubundi naho inyabutatu inyamubiri bisanzwe noneho nugeramo hano hagati urabohamo inshuro ebyiri inshuro ya mbere inshuro ya kabiri ubundi uhita ukomeza kuboha bisanzwe muri buri mwenge ubohamo inyabubiri ubwo uyu ni umurongo wa kane uhita usigiramo hano rimwe kabiri ubohamo inshuro ebyiri ugahita ukomeza kuboha bisanzwe urabona ukuntu iyo byabaye uzajya ufungira ibipesu tugiye gushyiraho umurongo wa nyuma w'inyabubiri undi tube dusoje kuri kino gice dutangiriramo hano simbuka hano ukaza hano noneho ugiye kugenda uboha muri buri mwenge aha rero turasoje ahita ucishamo gutya tuzana umukasi uca urudodo ariko rero kimeze kino gice cyacu ni naho twagiye dusiga intoboro zo gufungiramo ibipesu ubwo ibi ngibi dukoze hano tugiye kubikora urundi ruhande ni ukuntu bimeze tugiye kubikora aha ngaha natwe dusoreje hano ngo uhite uza aha ngaha uhera aha ngaha gutya urafata urudodo bundi bushya kuri pfundo nita kuri pfundo uze aha ngaha hambere twinjizamo urudodo kano kato yo kihorere undi ubohesheni imwe hano n'ubundi ubohemo inyabutatu utu dushumi uraza kugenda udushyiramo ukoresheje ikoroshi ukoresheje urushinge bikuza ukadodera biteganye n'aka ngaka n'aha ngaha uba wadoze gutya niho uri kuza akaba ariho ubohera hano gutya ibi ngibi rero nibyo twakoze kuri uriya murongo hariya dusoje nibyo ugiye gukomeza ho noneho nta ntoboro ushyiramo uraboha gusa inyabubiri ugenda uboha inyabubiri urakora imirongo itanu ko kiriya gice twashyizeho intoboro iki ngiki nta ntoboro dushyiraho iki gicugu nicyo tuzaba nicyo turateraho ibipesu urabona ukuntu hameze ugiye kuba hano hanyuma uyu ni umurongo wa mbere urabona ukuntu bimeze urahita uba hano niho umurongo wa kabiri wajya ubashe n'imwe uhindukire n'undi hano hari kuza hano hatangira cyangwa urebe hano gutya ibi ngibi tugiye kubisubiramo inshuro eshanu uyu ni umurongo wa kabiri turakora uwa gatatu dukore n'uwa kane
tukore no gatano ubundi tuze tukani kumusozo gushyiraho kino gice. Eh hariya tugeze ku musozo wo gushyiraho kino gice nitukura urudodo undi urukuruce ubwo tuyagiye ukuntu byabaye hano hameze kuri numera ugomba kuba hasana ahangaha ariko hantu twahashyize nabwo urajya uraza gufunga gushyira ibipesu kuri ubwo rero igikurikiyeho tugiye gushyiraho ahazajya hajya imishumi noneho ubwo rero igice gikurikiyeho tugiye gushyiraho imishumi ni ukuvuga ngo urafata iki gice kino cyo cy'iburyo cyangwa se hano hari intoboro nakuntu bimeze noneho ubare uhereye hano gutya hano hari agahiro hano uba wasoreje urabara rimwe kabiri gatatu noneho gatatu mo hano hagati ubwo ni rimwe kabiri gatatu ahangaha ntitwashyira akamenyetso noneho ubwo ugiye kubara nanone guhera kuri aka gahiro kandi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu mo hano gutya urabona ukuntu bimeze ubwo uhita uzana none uhere hano hano hari agahiro rimwe kabiri gatatu mo hano hagati naho washyire akamenyetso wongere ubare ubwo niba uvuye hano gutya ugiye kubara guhera rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu hano gutya kugiye mo hasi naho washyire akamenyetso aha rero dushyize utumenyetso niho urabona ko ari hane rimwe kabiri gatatu kane ubwo hano rero dushyize utumenyetso uko ari hane ngo tugiye gushyira imishumi ubwo tugiye hano rero hano hari akamenyetso ugiye guhera cya mikurushi ibyo tugiye gukora hano nibyo turakora n'ahandi ugiye guhita ushyiramo urudodo rwawe ukuntu bimeze urabona rero ukuntu bimeze uratukurura akadodo noneho wapfundike bimeze gutya ushyiramo mikurushi tugiye kubaha iyi ni imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu tugiye kubaha sheni mirongo itandatu urabona ko rero sheni mirongo itandatu zingana ubwo urahita uzasimbuke hano uzakurikiyeho ubohemo inyungu bibiri kuri buri mwenge ntabwo bimeze hano rero ntabwo tugarutse hano twatangiriye ni ukuntu bimeze icyo urakora rero urahita uza ahandi n'undi watangiriye uze gutya ducishamo urabona ukuntu bimeze uhita uza hino gato yaho ucishemo ikoroshi uze ucishemo sheni imwe gutya kuri urudodo ubundi uruca ni ukuntu bimeze aka kadodo rero uraza kugenda uraza kugenda ugahisha mu rushinge amakuma byabajya biba bimeze ubwo ibi rero dukoze hano ibyo turakora hano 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 ngo ni inshuro enye tubikoreye turagaruka dushyiraho ibipesu aha ngaha rero urabona ko twamaze gushyiraho imishumi hose ubwo namwe mushyiraho imishumi ubwo icyaba gikurikiyeho rero ni ukugira ni ugufata urushinge rwawe undi utudodo ukatwinjirizamo mu yindi myenge ushobora gukoresha ikoroshi ushobora gukoresha urushinge nta kibazo aho ubona kandi hari umwenge ukahafunga neza tuno tugiye kuduteranya gutya
n'akadodo kaberaho ukagejeje ubwo n'ahandi hose niko urabigenza utudodo turagenda udurisha haba hari tubiri haba hari kamwe uraza kugenda udurisha twose ubona ko habaye neza ubwo urebye uko bimeze rero ni ahandi twashyize imishumi uko ari ine hari hane ubwo n'umara gushyiraho imishumi bikaba gisigaye no guteraho ibipesu ubwo rero reka turebe uko dutera ibipesu turatera hamwe ibindi tukabikorera inyuma ya kamera reka dutangire ubwo rero gushyiraho ibipesu ukuntu urabigenza urareba ahazajya inyuma hazajya hagaragara inyuma ni hano uraza gutya ubwo urantugura aho ziri aho ziri ubwo rero ibipesu urabitera kuri uru ruhande ubwo uraringaniza neza gutya nuko bimeze uzana igipesu cyawe ukizemo urabona ukuntu bimeze ubwo ahangaha rero niho uri buze gutera n'uburyo urafata urushinge rwawe ushyiremo urudodo ntabwo urashyiramo runini cyane noneho uzana umukasi uce noneho nurangiza uzirikanye utungutu tubiri urapfundika inshuro ya kabiri urabona ukuntu bimeze ushobora gupfundika n'inshuro ya gatatu kugira ngo wizere ko katahambuka urabona ukuntu bimeze ngo urahita ufata rero cya gipesu cyawe wagishyize uze uhere inyuma urabona ukuntu bimeze uze gutya winjizemo gutya noneho ukiri hano kano ukihorere aka ngaka ukihorere noneho ukiri hano gutya uze usubize imbere noneho icya bino biri butuma ariko urabona ukuntu bimeze ahita ucishamo gutya mo hagati nuko bimeze biba bisa nk'aho ukoze ipfundo ubundi uhite ugakurura uhite ukifunga urabona ukuntu bimeze ubwo noneho ugiye kugenda winjiza gutya ujyamo imbere gutya ugaruka n'imbere inyuma imbere winjizamo wongera usubiramo imbere urabikora inshuro nyinshi urabona ukuntu bimeze ubwo iyo unacishamo inshuro nyinshi iyo ushatse urarekera icyo ugiye gukora ni ukuza gukora ipfundo kugira ngo katazahambuka uza gutya urabona ukuntu bimeze ugahita ucisha mu kintu hagati ukaba wakoreye ipfundo ukongera ukabikora indi nshuro tubikora indi nshuro imwe ngo ni ugukora ipfundo gutya ugahita ucishamo urushinge ukurura urabona ukuntu bimeze iyo ushatse hano urahapfundika undi ukagaca igihe bitabaye kuko uraza gutya ufite ufunga ubwo n'ahandi ni kugiye kubigenza ubwo hano gutya kabiri gatatu kane ndetse na ngaha gatanu aha rero tugeze ku musozo wo kugeraho ibipesu byacu urabona ukuntu byabaye
nakundi rero agata ku gacuka nyese muno kazajya funga aka naka kinyama amuke zajya funga uko bashaka nangana iki Ubwo rero ushaka kuba nako mukuru wakabona nta kibazo ngo icyo ukora ni ukongera imyenge twaboshye 25 gushobora kuba 70 noneho hano gutya mu gutambika tuboha 49 ubwo nyine wapima bitewe n'uko umuntu angana ubwo rero nizeye ko bitewe iminsi yatunyuze ariko turi kugana ku musozo ubwo hari aho ufite ikibazo hari aho ufite inyunganizi watwandikira tuba twasize nimero ubundi ukatubwira icyo twakwiga ubutaha murakoze rero naho utanga izindi video bye bye